Uretse nkubwire. Cyagiye nkubwira ko ngukunda, uzi ko nari nzi ko utabyemera. Yabonaga ndi bugutera indobo none. Nabonaga ko tutaberanye tu. Eh. Se wakemera ikirara? Reka reka. Ariko buriya ni uko naje gusanga ukunda ibintu byo gusenga. Buriya niyo mpamvu umuntu aba yaje hano mu butayu ngo duhe Imana, Niyo mpamvu watumye tuza hano. Tugasenga nyine twe tugasenga. Ngo tere ishengesho dusenge rero. Ntazi uko wowe uzi gusenga. Usibye kukubwira ngo haleluya, Imana yarakumaye. Haleluya nyine, Imana yarakumaye. Okay. Umva ma. Iki? Babaye iki? Hasi ubundi babaye iki sha? Umva nje nkubwire. Buriya wambabaje, wumve ngo wambabaje. Uragenda ukajya kuzana umuhanzi. Nakugurira inzoga. Ati wagurira inzoga. Icyo cyakora aho hariya wabaye umuntu w'umugabo. Kugurira inzoga. Buriya njyewe niyo mfashe umwana nkamuta mu rugo, nkamutana n'umugore, ntabwo ngeze mbashaka umuntu ujya kuntesha umutwe. Urumva? Sinkunda intambara, ariko buriya njyewe iyo umenyereye ndakubita. Kanyo. Kanyo. Kanyo, mva nkubwire, sibyo? Sinakwemera ko ndaguha mu muhondo. Ahubwo muzana hakiri kare, kuko njyewe n'ubundi ndimo ndakumva ariko. Aba bana bari mu rukundo, aba bana bari mu rukundo biragaragara. Buriya se, buriya. Icyana ni cyiza rero. Aba mwana ntabwo aberanye n'uriya. Uw'inyuma ntabwo aberanye n'uw'imbere. Umva nkubwire. Burya wa mukobwa ashamije nka mama wanjye. Taka! Asha mama. Taka! Yo ukuri. Wameze nka mama wanjye neza. Mama wawe se ubu yaba ameze nk'uriya mukobwa? Uyu mukobwa ni mwiza sha. Reka reka, aya aya babariye. Oya, kumva nkubwire, sibyo? Buriya wera guhaye mama wanjye uramwanga, sibyo? Itonde njyewe mwana. Mama wawe nta kintu twavugana wa mugabo we. Genda mushinyagaze hano. Genda mushinyagaze. Genda neza. Genda neza, upfa kuza umuzaniye. Kanyota. Kanyota. Umwegere, umwegere, umwegere watinye. Nanjye nze. Buretse nze watinye. Mwebwe muhagarara aho vuba, muhagarara aho. Ntabwo twebwe turi abasirikare. Ntabwo uri kumbona ku mutwe, ntabwo uri kumbona niranka. Aisha baba umufande. Njyewe nabaye umusirikare, muhagarara aho vuba. Ndakuzi. Afande, afande. Kubani, kubani. Niyo mpamvu njyewe ewana beti mwikomeza guseka akagaciro abasirikare. Umva mubwire, sibyo? Muri gukora iki hano mwebwe? Turi gusenga. Twaje gusenga. Uyu nguyu rero. Baje gusenga. Uyu nguyu rero ni afande, sibyo? Uyu ni afande. Yenda afande n'umukanshaka ikundira. Uyu nguyu ni afande, urumva? Urabona namubaniye, ahubwo nawe Mubane? Mumubaniye vuba. Oya, ntabwo ibyo bikwiriye. Turebe ko siraka agasuzuguro mba nkubwira. Umva she, uyu ni afande, sibyo? Afande rero. Buriya sinza nkunda agasuzuguro mu buzima bwanjye, sinza nkunda agasuzuguro. Afande, ko mutubangamira turi gusenga Imana? Uyu nguyu ni afande, sibyo? Uyu ni afande. Mwaje gusenga. Turi gusengera igihugu. Mwambaye agatuza gutyo. Agatuza, oya. Ni kugira Imana inyumve neza rwose, ibone ko nari umusore, ko nari Afande, iki. afande, umva mubwire, umva mubwire. Ayo mukobwa tumubwira itazi. Umva, umva she, uyu nguyu rero ni Urongera umubwira ngo iki? Usubiramo. Sawa, sinzi. Umva she, umva nkubwire, sibyo? Afande rero wanjye ashaka kuvugana nawe, wowe mukobwa. Ashaka kuvugana nawe. Umukobwa niwe nshaka. Genda uvugane nawe. Muhungu usigaye. Muri kutubangamira muri. Oya, uyu nguyu ni afande. Ay, genda Musa afande umujyanye he? Uretse nze mwibwire. Afande anywa inzoga. Oya, afande. Afande anywa inzoga. Ariko siko bana bahana muri kutubangamira. Oya, wowe Tubabangamira iki se? Turi abasirikare se dushinzwe umutekano kwego? Oya, ariko ureshe duhamagara afande Mbese wacu. twakoze. Dushinzwe umutekano, nta kindi Oya, tuzi. ureshe. Weho afande aragushaka. Genda muvugane. Reka tuvugane. Sibyo? Genda uvugane na afande. Zumva? Urumva? Tuvugane na afande. Genda uvugane na afande muvugane. Uyu musore we ntabwo nabagumye hano ndaba Ariko afande uhita ugaruka muhagarare Genda yiriya muhita muvugane na mugira afande. mugaruke. Sibyo? Umva Afande muba muri kutubangamira ariko. Oya, genda Tugende, muvugane na tugende, afande. tugende. Afande. Wese afande. Mbese afande ko mukora. Tujyane, nta kibazo, mbese ko ndi Genda, umusirikare genda, n'ubundi. genda. Wicara, wicara nawe. Wicara wowe nawe. Yuko wowe komeza wicara ariko. Komeza wicare nawe. Umuseka afande ari kumujyana hirya iriya. Oya nyine buriya. Kajya kuza Afande, kurya uretse ndagufunga. kumujyana mu bihuru. Ndagufunga njye ntakoza kintu. Kuri kumujyana mu bihuru. Bikongera kuza kurya ndagufunga. Afande. Cyane urwaniriye epfo. Afande muvugane. Sister, ntabwo konse. Sibyo? Ntarwana wirirwa witeza, nta kintu No rwakumarira. kunuka inzoga ariko. Ntabwo ndi kunuka inzoga. Uri kumva ndi kunuka inzoga? Ntabwo ndi kunuka inzoga. Ni ukuvuga ngo nta n'izo nigeze nywa. Noneho urumva? Kimwe nkeneye umugore. N'amazi. Nkeneye umugore. Aya ni umuntu usukiyemo gake ngo kugira ngo ngende dore hano haruguru hari icyaka byatari, hari icyaka kugira ngo umuntu azamuke hano yongere amanuke ni ikibazo. Iyo ngeze hariya haruguru bansukiramo gakeya nkakamanukana, ariko nta nubwo nigeze nsomaho. Kuvuga ngo sister, wowe uri umukobwa mwiza, uretse kwiteza imbobo nka ziriya ngo zizakumarira iki? Urumva wowe, reka twikundanire, sibyo? Dukundane kandi wenda wize n'inkoko nayikugurira ukayirya. Ntabwo ari uwa mbere nguriye inkoko, uzajya kubaza hariya kwa Rubangura. Wowe ngurira inkoko se? Isake ahubwo, apana ishashi. Reba ibyanwa, ariko si uri afande cyari kutubeshya. None si iyi ntabwo ari ingofero nambaye ya gisirikare? N'ibyanwa urashaje, uri umusaza we. Ngo ubwanwa? None se ubu ujya guteretereba ubwanwa wose iramba uri kwirirwa wirukanka inyuma hari Uriya ni umusore ni turakundana, ahubwo uri mutuka. Umva, reka nkubwire wa gikobwa we, ndabona nawe nta bwenge ufite. Umva mwana, nkubwire, uriya muntu nta kintu azakumarira, sibyo? Nta kintu azakumarira. Imbobo yirirwa iri hano mu binani. Umukunzi wanjye ntabwo umuzi, uriya ararenze. Yari yakuzanye kumara iki? Nyine twaje gusenga, yes. Utazazana indi iwanjye ugasanga ndakuvunye. Njyewe twamaze gukundana, sibyo? Eh. Ntuzanzanire indi. Mbese ako Uraseka fande. iki? Ari nimba uri afande, nimba utari n'afande, inda ndayikuzanira ida papa. Ko mbonye kari kikura amashati, buriya mwari muri mu biki? Twari turi kuganira nyine, tunasenga byose nyine se. Eh, mugasenga mwikuye amashati, eh? Bitwaye iki isaha igihe umuntu aba ashyushye akaba Mwari muri mu bushyuhe muri nawe make. usiba iki gikote, we ntabwo wagikuramo nyine ushyushye. Njye ntabwo nzankuramo ikote ryanjye, n'undi munsi uzabanza ubaze. Ahubwo uretse no kurikuramo no kurirana ndarirarana. Yakaraga nk'ukikuye nk'amakote rero muri mu bushuhe, ubwo se ukaguteye inda? Ubwo nawe ukaguteye inda, ubwo ibyo ni kumunda bureba. Ese Ni fande, inda uri kureba inyanditseho? Wikwanditseho? Eh. Ntabwo nkubwiye ko kwanditseho, njye ndi kuyireba hasi. Eh, hasi hese? Uje kuri kwambara ikote. Nyine nayo ndi kubona icyo gihe uriya masengesho yari yamaze kugenda. None se uba waje gusenga? Nari ndi gusenga, ndi kwambaza Uwiteka sha. Wowe niko ari agakobwa. Akazi uriya ntabwo ari umukobwa, ni chéri wanjye. Iki se iki? Wowe ngabura ntabwo wigenda ngurira icupa, urumva? Icupa? Reka reka reka, ibyo ngibyo ntabwo tubyemera twebwe. Reka reka, ntabwo inzoga Umva ngira tunywa. umubiri. Nta nzoga tunywa twebwe. Uriya ntabwo ari afande. Ntago? None ajyanye chéri wanjye hehe? Ajyanye chéri wanjye hehe? Njye nakubwira byinshi, wegura inzoga nk'ibyo ngenda. Inzoga? Wegura. Inzoga ndayigura, ariko Urumva? inzoga ndayigura pe. Yaza ngenda ahita nkubwira. Ntabwo ari afande, oya, nawe uri umutubuzi kimwe nka mugenzi wawe, oya. Reka njye nakubwira, uriya ntabwo nyine wegurira inzoga, ahita nkubwira. Ariko yabaye afande. Yabaye afande? Anabana na Kuva ryari? Anabana na fande. Na fande. Uriya ni umukozi wa fande, muri make ugiye kwituna ku Ntabwo mugore ari wawe. umukozi wa fande. Umva nkubwire, wowe witonde, sibyo? Wegura inzoga mbanze nkubwire byinshi. Twe nakubaje mwe mwikuye muri mu biti. N'ubu ushyuha ubwo nawe kuramo iki gikote. Akare ntabwo nakora nk'ikote Ibikote ryawe. bibi Umva birasa rero nabi, nkubwire sister. wanafunze nabi karuvati. Oya. Cyaka tugende, byavuyemo. Byavuyemo, yamaze kunyemerera, tugende. Musore we, sigara, sigara, njye ntabwo nkina n'abana. Afande, ntabwo nakwemeye, ariko dore ndi kumwe n'umukunzi wanjye, kamusange nase. Ugiye kumusanga hehe? Asore, najyana n'umusaza koko? Jaka, Jaka, ngwino dusingire, ngwino dusingire, byavuyemo. Ibiki kandi? Ngwino dusezerane. Ibiki byavuyemo? Ntabwo musiga iyo pfo. Wowe buretse ariko. Ibiki byavuyemo? Bugume hariya ariko, bugume hariya. Buretse. Ibiki byavuyemo? Buretse ariko, ndakubwira wowe. Ntabwo busigaye aho, busigaye aho, busigaye aho gatoya. We, turaje tuvugane. Jaka rero, umwana yamaze kunkunda, byarangiye, urumva? Nakubwiye ko biri buvemo, ariko mama wanjye wamwanze. Nakubwiye ko, urumva, ibya mama wawe, umukobwa mwiza namaze kumubona. Ahubwo wowe, urumva. Kataganyoko. Buretse amasezerano, sibyo? Ngiye kubasezerana. Reka reka, ntabwo nabyemeye rwose. Uyu musaza urabona Mbese ko ntabwo twaba. yamukunze, ntabwo wamukunze. Reka reka, uyu Yankunje. musaza. Yankunze, byarangiye. Ntabyo kwirirwa mvuga ngo ibyo nkunda cyangwa uvuga tubigira intambara, nkunda cyangwa uvuga tubigira intambara. Wereka amasezerano ngiye, sibyo? Mugire ute? Reka tubasezerane. Ngo mugire ute? Reka dusezerane. Wasezeranye? Uyu Uvuyemo umufande n'umupasiteri. Reka dusezeranye, kuko njye ntabwo, reka nkubwire cya, reka nkubwire, subizi ko ndi umusirikare. Umva nkubwire. Subizi ko ndi umusirikare. Umusirikare Ntabwo wa nkina n'abana. Banza usomeho, wasa banza bahe bundi, babanze basomeho. Toka Bahe satani. babanze basomeho. Njye ntabwo. Reka uretse ko wamusheshe. Ahubwo mwa bagabo. Musomeho. Byana ibyo. Buretse nkubwire rato wagasore. Iki cyana gishoboye kuba atari n'ikingwe. Njye ntabwo ndi umwana. Umva wagasore, sibyo? Uyu nguyu ni afande, ngiye kubasezerana. Afande? Ibyangombwa Ubu ngubu byawe ngiye biri, afande? kubasezeranya. Eh? Ibyangombwa byawe biri? Jeshe ko nari gutembera haruguru, ibyangombwa ariko Gutembera? wambaza ibyangombwa ubundi w'umuntu. Ubugabo ni ubuteka. Umwana nkawe urambaza ibyangombwa gute? Ubugabo ni Njyewe ubuteka. buretse mwana, njyewe ngiye kubasezeranya, sibyo? Reka Uri dusezerane. padiri se? Njyewe ngiye kubasezeranya ahubwo. Ni padiri se? Nibwo bwa mbere abadusezeranyije. Ahubwo umva nkubwire, sibyo? Ntabwo aribwo bwa mbere abadusezeranyije. Buretse nkubwire, sibyo? Umva, njyewe nkubwire, ngiye kubasezeranya. Ahubwo se. Padiri ugendana na fandi. Urabona bino bintu ari bizima. Ntabwo muri bazima. Njyewe mwana. Ntabwo muri Ntabwo uhita uca abateka. hano vuba aho. Ahubwo ngiye kubatimbura mwa bagabo. Mwebwe nabonye nta byanyu. Buretse. Ngiye kubatimbura. Kajya itonde, Ngiye itonde, kubatimbura. itonde. Iki kigabo kiramutse kidukubise ujya ngo twavunikira. Reka twirukankire. Uru rukobwa ni rwiza, ariko turwane, turwane, reka turwane. Komagure. Buretse njyewe nkubwire ukuri, sibyo? Ndakubwira ukuri byose, ndabikubwira. Uriya nta Tera ako kantu sinagakubita. Mwese ubu Ibi ni ibitekamitwe bya Kigali. Urumva, uriya we nta nubwo ari afande, ntabwo ari afande. Ntabwo ari afande. wowe usura afande. Wowe uri iki? Njyewe. Wowe ngo uri padiri. Umva, njyewe nkubwire. Padiri. Ubu- Apu!